Uri kugenda ugonga abantu. Nta mukobwa, mbabarira, ntabwo ari njye nkana. Muraho neza, mukobwa? Amakuru yanyu? Amakuru ni meza. Iki ni igiki ufite, mukobwa mwiza? Ikiro cyitwa igihaza. Igihazi? Igihaza. Ah. Cyangwa se idegede. Idigidi? Idegede. Niko muryita? Tucyita ikidegede cyangwa se igihaza. Ah, iwacu muri Uburusiya ntabwo tumenyereye kurya ibi ngibi, turya watermelon. Mu bya watermelon? Yes. Niyo mpamvu ndi kumva utavuga Ikinyarwanda neza. Ah, Ikinyarwanda ntabwo nyumva neza, ariko ni iwacu. Ni iwanyu? Mu Rwanda ni iwacu. Niyo mpamvu ndimo mbona amaso ari aya ngaya. Amaso naya, ariko nawe mukobwa uri mwiza. Abana bacu baba beza cyane, sinzi impamvu. Nuko buriya ari Abanyarwandakazi. Ni Abanyarwandakazi koko, nibyo. Umukobwa, ndumva twagiye aha hantu bita kwa Sentebe, waba uhazi? Kwa Sentebe? Eh. Kwa Sentebe ndumva mpazi. Uwo musaza ni inshuti yanjye, uri bunjyaneyo? Nta Sibyo? kibazo. Mukobwa mwiza. Nta kibazo, ndakujyanayo. Umukobwa, ubundi Imana yagiye kukurema uhari? Imana yagiye kukurema uhari, wicaranye nayo? Ntabwo mbizi, nanjye nisanze gutya. Aho wari uhari kabisa, ntumbeshe, kuko wagiye uhitamo amazuru meza, uhitamo amaso meza, amatwi meza, ibintu byose wabyihitiyemo, mukobwa mwiza. Ni byose koko? Kamubara ni inzozi uri kumpara. Ntabwo ari inzozi, ibyo mvuga ni sérieux. Uri mwiza cyane, mukobwa. Ubundi utuye ahagana he? Hariya hirya mu Kamina. Witwa nde? Nitwa Bihogoza. Ah, nanjye nitwa Jean. Ndumva rero tumenyanye, waza tugatemberana, tukajyana hariya kuri isantere, ajya kugura agakarita, nkagaruka, ukajya kunyereka ko uwo musaza. Isantere? Mukobwa, ko numva nshaka gusangira nawe. Oya, icyuma gakaza mu rugo bagiteke, ntabwo byashoboka ko twajyana. Okay, noneho reka tujyane, ujye tujyane iwanyu, hanyuma tujyane kwa sentere, ujye kuhanyereka. Tugende, mukobwa mwiza. Nta kibazo. Ariko uri mwiza cyane, mukobwa. Bageze ngo mbese ubuzima ntirimo kugenda neza, kubwo hakono rukanitse, ndumva kamirika rwose, ariko ni na ngombwa. Imyaka ndejeje, inka zo ndabona mu kiraro ziri kugenda ziniyongera. Ibintu ni tayari. Ubu igisigaye ni ukujya nicarana n'abandi bagabo, nkareba ko uturimo ducaracara ku mpande, ngenda ngura ibintu nk'ibyo. Mbese ndabona ibintu ni terebye. Ariko wa mwana wo kwa Gashuhi yampaye iyi urwandiko, nabonye rumeze nk'aho yaba ari ntwerezanye. Dore ko akazuba kavuye hari nabyo ubwo butajya bubura. Kandi usome ndebe, nitegure neza hakiri kare. Umuryango wa Biramambo wishimiye gutumira bwana Simba ndiho. Biramambo se agiye gushyingira kabiri ngiye nta na rimwe? Ntibishoboka, ntabwo bishoboka. Ariko rero nanjye ndirenganya. Ubundi uriya mukobwa wirirwa wirukanka mu kabari, ubundi se ninde waza kumusaba? Ni uwuhe musore waza hano wagaje kumusaba? Ariko byose biterwa na nyina. Shaka kumuhana, nshaka kumuhana, nshaka kumuhana, nyina akaza yiterera mu ntuza ngo akumakuma, ariko ntabwo bishoboka. Reka muhamagare. Mukankunda, Mukankunda. Karema, umugabo mwiza. Ngwino hano nkubaze. Ubundi si ibintu ntwerera byazagaruka bite? Gusa ko ndi kumva uri kwitonganya, ko bitari byashya, wategereje gato ko bigiye gusa? Si ukwitonganya, ahubwo ndanarwana. Habaye iki? Ibiryo ntabwo aribyo bindaje ishinga. Biriya Mambo yanyohereje urupapuro. Ubwo biriya Mambo ashyingiye kangahe? Harya saa singira inshuro ebyiri ra? Inshuro ebyiri. Ndabona ubivugisha amatama yombi inshuro ebyiri nyine. Ha. Ubwo se nuko ubu ngubu tube turimo turagana hehe? Ariko nawe tegereza, hari igihe bazatwoherereza impapuro nk'izo tubaha. Ubundi se Hogoza ubundi yagiye he? Namutumye ibyo guhaha, ibyo kugereka ku bishyimbo, none ubu namuzi kandi n'ibishyimbo byahiye. Ngo byahiye na n'ubu nteri yaza, ngo rero ngo nanjye narabyaye da, nako wowe warabyaye. Ako se kuba ari kumbwira ngo ubwo ngo ni njye wabyaye, ko inda ntayigeze nyitera, ko nta nda nakuye iwacu, namubyaye njyenyine? Mu muryango wacu ntabwo hajya havamo abantu nka bariya, uranyumva neza? Mbese twebwe mu muryango wacu hari aho wabonyemo? Ntabwo nzi aho wamukuye, umwana umenywa na nyina. Ariko papa Simba, ubwo burakari bukajya buguteza kuvuga amagambo menshi nk'ayo ngayo, kandi ubu igihe azaba yagiye uzaba uvuga ati rwose umwana nihoreye. Wivuga ngo ndavuga amagambo menshi, hari ikibinteye. Wongeye ko ushaka kumuhana, ushaka kugenda uza witera hejuru. Aha. Nukumva ibyo ngenda kumvikana nawe. Ngaho uzamuhane nakubwira iki? Uno munsi ubwo ariko ni kama mbaya mbaya. Ngaho uzamuhane nakubwira iki, sinzongera kugutangira gukubita umukobwa wawe. Ndamuhana byo, ndamuhana pe, kandi urabyibonera. Ngewe ubu ngubu ubu narumiwe, uyu muryango uranze urananiye neza, ibintu byose ndabifite, ariko ugasanga urakunisha isaro hano, ntabwo byumvikana ngibi ngibi. Bimeze bite? Ubu ntumureba? Iki se nagize? Ubu uhesha. Papa, ariko se mvuye hose ntabwo hakureba papa. Umva rero ngiye nkubwire sha, ngiye gukora ibara. Ese papa, ntabwo ukamwa ibi bintu uhora nkunda ni ibiki? Ubu ntabwo ari umujinya uragira ngo ugiye nguheho? Sha, ngiye kumukubita noneho nkwihanise, urumva? Udakubita uwo mwana iyo nkoni yamwica. Umva, na n'ubu utangiye wo kumushyigikira. None se uri kubona umukubise inkoni itamwica? Uba uri kubona ari nk'aho bayigukubise itamwica. Reka ngende nizanire iyanjye noneho nkwereke, ndakwereka. Aramwica, aramwica. Mwana nyagasani koko, ubu ndabigenza nte? Ndabigenza nte koko? Ngiye kumukubita maze ubundi muvunagure mwihanangirize. Ubu ubundi ari hehe? Se yagiye se yaguciyeho? Ntabwo byumvikana, ari hehe? Ni wowe ndabaza, agiye hehe? Ngiye kumukubita, ahubwo ngiye ndagukubita. Sha, ari hehe? Ntabwo mbyumva ngiye ahantu yaba yagiye gusa y'urugo se, ni wowe ndabaza, ni wowe. Ese ntabwo aguciyeho? Ndakubaza ngo agiye hehe? Nyine aguciye. Aciye hanyura he nyine? Aguciyeho mu nzu. Hehe? Hano mu nzu zihaciye, urashaka kunyitindije njyewe? Ariko uyu muryango uzawugire? Eh? Ntabwo byumvikana. Ndamushaka, ariko ndacyakubaza ngo agiye he?